kw'icyenda tuzokora iyo fete n'imyaka 58 y'ivugabutumwa. Amen. Turashimye kuri icyo kintu cyane, n'imyaka jewe zabagize imyaka 80. by'ukuri Imana yo mu ijuru ishimwe kuko yaduhaye uwo mugisha. Ndabishimiye rwose by'ukuri, Imana ihimbazwe. Amen. Icya kabiri kinteye kuvuga cyane no gushima hejuru ya Pasiteri Rwema. Yego. Pasiteri Rwema Simiyoni, bahaye pole cyane ababyutse n'abo bwije. Abantu bose bari bamuzi, bari mwabo bashikiye bakadabagizi n'abandi benshi. Amen. Amen. Simiyoni Rwema ni umuntu w'iwacu mu gihugu cyo mu Bibogobogo. ubundi ko hitwa, ariko kera hitwaga Ibubembe, basigaye bahita mu Bibogobogo. Twakuriye hamwe twese, twigeraga ku gaharabo twese tukiri batoya. Yego. Nyuma muri 63 twabanye Karege kuri Murizo, ni naho yashakiye. mu myaka yo guhunguka Murere twabanye muri kiriya cyango, baba mu Gitashya, mba mu Gahwera, dukorana umurimo w'Imana muri itorero ry'Abametodisite. Yego. Nza kugira amahirwe ndubona ni kominote muri 80 ije gukorera muri Shaba. Muri 96 Simiyoni Rwema nawe bamutuma gukorerayo. 96 turabonana, turahora asanga Academy, ariko bangize Sitanda wo muri Juru ariho pankorera ubwo ngubwo. Yego. turabana muri ubwo, tuza kugira ibihati mbi, haza kuba ibita byo muri 96 byo mu mwibuka neza, byo bita Bisonga mbere. Abantu bose by'ukuri byabagezeho, ariko twe twagize ibihati mbi. Ariko nuvuga ngo ni umugisha w'Imana. Abapasitori bacu bari hariya Academy baraduhishe njye na Simiyoni, tugira amezi 3 tuba mu nzu turyamye tudasohoka. Bararoha twubakira akantu kava ku cyumba cyacu, kubaka gakinze kakagera katojana muri dushe no muri toilette, tugasubira tukagaruka. Tubagira amezi 3. Ariko igitangaza cy'Imana cyabaye, umusirikare twakoranaga aravuga ati bino jewe tugende kwa Hegimayi tujye guhamagara. Amen. Amena. Tujye guhamagara imushibaki ku itorero ryacu, tubaze niba abantu bagihari. Turanyonyomba, naramugana ariko ukuntu nta mukaga, ariko turanyonyomba tubona tugeze ahantu hitwa Firiho, ariko Hegimayi ahamagara abashaka, nanjye mpamagara abashaka, ariko niho namenye ko Marehemu Rukeba yapfuye. Ndagaruka bibwira iwacu Marehemu Rukeba yarapfuye. Kuko umuntu nabajije yambwiye ngo jina hilo halitajiki katika eneo hili, ngo iryo zina rikivugwa muri aka karere. Ibona ko Rukeba yapfuye. Rukeba ari mahota kuba muzi. Nuko tubaho ngaho, bukeye tuza kugira ibahati. Guverineri yavaye mu Basharaza ati mwimire Abanyamurenge rebera imodoka batahe. Tugira amahirwe, baduha imodoka, turataha turi abantu benshi, turashika muri Byumba. Tubana n'umuvandimwe Simiyoni, kuko ari umupasitori, nabamuremeye umushahara wo kuza muhemba muri kanisa nk'uko twahembwaga twese. Ibintu byari bazaga bakora, bakarunda amasabune, bakarunda ibintu. Nawe turabana. Bukeye muri 97 turazana tugera twahuriye mu materaniro kenshi.
inshuti yaje cyane Simiyoni kandi n'inshuti ya benshi cyane. nyuma muri iyo myaka ya nyuma tuza guhurira hano i Kalemi. yego tuza guhurira hano muri Kenya. abamuno muwanje twabanaga n'umuhungu wiwe Muhoza, turabana nawe aza ari umurwayi arasasura yagera muri Amerika kwivuza aragaruka. noneho baraza ejo bundi n'umugore baza ari abarwayi turabana. yego by'ukuri uyu mugabo Yesu Kristo yaramukunze cyane. tugira ishirika ry'abametodisite, abapasitori bose bari muri diaspora yari rimwo, kandi by'ukuri yaradushigikiye, yadufashaga akadutera inama n'umusaza, kandi akaduheza inama, akatubwira ibintu byose by'ukuri. yadukoreraga inyigisho, tugira amateraniro yo gusenga. ariko habaza kurwara umugore we Rudiya. yego ararwara cyane mu buryo twatekerezaga kuko ashobora kwimurwa agakurwa mu isi imbere y'umugabo. ariko umugabo ejo niho umugore we yambwiye ngo niyo yari amasengesho yabo ngo azosigare ngo reka ndaje kuhagera. ariko byaratangaje ukuntu yacika umugore yabagira ariko araremba. arahaje muri hopitali generali yitwa Kenyatta, ubu niyo yarayize mu mayenga abiri. yego ejo bundi yaragize ayo mayenga abiri atavuga n'ijambo na rimwe. ejo bundi aramiriza aravuga ngo Serugaba we. nuko abana be barampamagara barambwira bati noneho papa aravuze kandi araguhamagaye. turahaguruka na madamu wanje n'umwana wari uduherekeje tujya muri Kenyatta turahita. aramenya ariko ntiyari akibasha kuvuga, yaje kuvuga akarira. ariko mpasanga abakuru biwe no murumuna we bahari nabo baje guhebura, abazambarara abandi turabana hano. nuko Simiyoni murambikaho amaboko ndamusengera saba isengesho rimwe. rya sengesho rya Simiyoni yavuze ngo Mana sezerera umugaragu wawe kuko abonye ibyasezeranijwe. nanjye ariko navuze ngo Mana sezerera umugaragu wawe kuko icyo wamutumiye mu isi yaragikoze. ni ukuri nshimiye Imana twarahavuye. umwana wiwe hari umukobwa waje kumurwaza, yaza ambwira ati burya mwamaze kuhakura ibirenge gutya papa ararangiza. ejo kuwa kabiri niho twiriwe ku mugore wiwe dusanga nawe ni umuntu usigaye aba ku gitanda ntiyakorera ibi byose, ariko aracyavuga afite ubwenge. arambwira ati njyewe ntiwikange. yari yambajije ati waherekeje mushuti wawe ntiyi ariko ntuganganwe cyangwa ngo wikange nuko ari we wapfuye nubwo ninjye wari urembye. niko twasenze Imana tubwira Imana ngo Mana ntitukagira umupfakazi w'umusaza, ahubwo tuzogira umupfakazi w'umugore. ati none kuriya aransize ariko nanjye ndi mu rugenzi ndiko ndagenda. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane kuko Simiyoni yarangije. ku bantu bose bumvira ijambo, abantu bashamikiye kuri turi benshi rwose. Imana yo mu ijuru Simiyoni yapfuye neza, yagiye mu bwami bwo mu ijuru. ndazongera kuvuga ko nitwe tuzomusanga. ndasaba ngo niba byoshoboka Pasiteri Onesimo w'iwacu mu Rugabano aje kundirembera ili viwango nafanya mwendo siku kwa siku na siyachoka siyamaliza wote. niba bishoboka ntarimo nigeze kandi kwimuregera tiyaje babuze umuntu. uwo ni umuntu w'iwacu cyane, ni umuntu wa kera wazi indirimbo nyinshi. ahindiriye by'ukuri ndashimye kandi reka nshimye Imana kuri mwe mwese abantu baba muri iki gitaramo.
maze kubakunda birenze urugero kandi birimo kumva maze kuba umwanafunzi wacu cyane kubera amasengesho y'aba bakecuru cyangwa igitaramo cyabo kuva saa kenda yo imana imujije ishimwe cyane. amen. Mana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wabambwe ku bwacu, ndaguhimbaje kuko wadukoreye imirimo mu ijuru. Twicaye umunsi umwe tuzogera mu ijuru aho tutazongera gutandukana ukundi. Inshuti n'abavandimwe baratubajije natwe tuzobakurikira, tugiye dusabira imiryango yabo hirya no hino aho bari. Hari abana bari muri Amerika, hari n'abana biwe bari no muri Afurika, abo bose umuryango we n'umugore usigaye. Mana turasaba ngo ushobore kubafasha no kubatabara. Twongeye gusengera abacu bari muri prison. Inshuti n'abavandimwe ushimwe kuko waduhayemo abantu ngo turimo kuganira tukaboherezayo ubutumwa bwiza bwo kubafasha. Mana turasabira bariya bantu ngo benshi muri bo ni abarenganye, ubarenganure. Turagushimiye kuko